Ngo ariko biriya ntabwo erega n'ubundi ari ibyacu, twe ntabwo biriya biraturenze, ntabwo biriya ni ibya, ntabwo nirirwa mvuga mu Kinyarwanda uko bisanzwe, ko ibintu byiza baravuga ngo ni ibya. Ntabwo ndi bukoreshe iryo jambo, ndabyihorera, ubwo murarizi, kuko hari abo turi kumwe nabo bataza kubyumva nabi. Ariko buriya twese turi kimwe n'abariya tuvuga ngo ni ibyabo, twebwe turabe ibiciriritse. Buriya iyo witonze ukegera neza, ukitegereza, usanga byinshi ntabyo dutandukanyeho.